ni amakuru ababaje cyane, amakuru ateye agahinda, amakuru atugezeho agakanya. Turi ku itariki ya 22 z'uku kwezi kwa 8 2023. Ibintu bibaye kuri aba bageni mw'abantu umwe biteye agahinda n'abageni bari bafite ubukwe. Ngira ngo ni ku itariki ya 19 ni samedi muri weekend ishize, buturi kwa 2, ariko ibintu byaje kuza kuba byaba kuri aba bageni mw'abantu umwe biri gukomeza kuriza abantu benshi cyane. Nagiye nkora inkuru zigiye zitandukanye mbereka uburyo iyi si ari mbi, mbereka uburyo iyi si atari yo kwirataho, mbereka uburyo n'abantu umwe biteye agahinda. Birababaje cyane, iyi si usibye guhora turira, usibye guhora dutaka, usibye guhora tubura abacu, nta kindi cyiza usibye kwishyira mu maboko ya Nyagasani. Nibyo byonyine uwirata, donc yirata ni ko afite Imana, naho ibindi byose ni ubusa. Kandi baravuga ngo utazi umwanzi asiga umubiri. Mw'abantu umwe, uyu mubiri twiratana buriya ubukire dufite ni uyu mwuka duhumeka, naho ibindi byose byarangira. Ibintu byaje kuza kuba by'abakuru aba bageni bimeze gute? Donc bimeze gute donc? Gira ngo uyu musore yitwa Horumpende Rose, ni mu gihe uyu mukobwa yitwa Habonimana Claudine. Ni couple yakundanye, abantu babazi barabazi uyu musore. Nagerageje gushakisha amakuru yiwe, gira ngo n'amakuru yabereye hani Bujumbura no mu gihugu cy'u Burundi. Abarundi badukunda, ndabashubije cyane, ni benshi badukurikira, abantu benshi bari kubazwa cyane ibintu byaje kuza kuba byabo. Rose akundana na Claudine, urukundo rwabo urumva nyine nk'abantu bakundana bafite gahunda, tugomba kubana, tugomba gukora ubukwe, tugomba kujya mu murenge tugasezerana. Ku itariki ya 19 z'uku kwezi kwa 8 2023, nakubwiye ngo ni muri weekend yashize samedi, nibwo hari bube ibijyanye no gusezerana mu rusengero, banze ibintu bya dote no gusaba no gukwa bari barabirangije, hanyuma hakaba reception. Ngira ngo dote yari kubera muri yabereye muri Chapelle Ben Bernadette, ngira ngo yabaye saa 5, hanyuma reception yabereye kuri salle de fete de la paroisse Saint-Sauveur Nyakabiga. Niho reception yaje kuza kuba yabera. Aba bageni byararangiye, barataha bajya mu rugo barabana, ariko kandi nyuma haza kuza kuba inkuru y'incamugongo. Ubwo ndatekereza uri kwibaza se, ndakubwiye ngo ku itariki ya 19 nibwo bakoze ubukwe, none baragiye barabana, kuri ubu ngubwo ku itariki 22 harimo iminsi 3. Uyu musore ejo nibwo uyu musore yaje kuza kuba yakwitaba Imana, bivuze ko yamaranye n'umugeni wiwe, yamaranye n'umugore wiwe iminsi igera muri 2, uyu musore ahita yitahira. Birarenze cyane ibintu biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, n'agahinda gakomeye cyane abantu benshi bihanganisha, abo mu muryango wa Rose, n'abantu umwe wumve ko biteye agahinda. Birababaje cyane ibintu byaje kuza kuba byaba kuri Rose. Hari igihe impfu iyo zibaye gutya abantu batangira gutekereza ngo n'amarozi, ngo gusenga iminsi 2, ngo ubuse ngo byagenda gute koko, ku buryo umuntu yahita yitaba Imana. Ibintu nk'ibyo ngibyo biri guhwihwisa, ariko kandi bamwe bakavuga ko Rose ashobora kuba yararwaye aricyo cyatumye yitaba Imana. Ariko kandi abantu ntibanabyumve uburyo iminsi 2 kize, like
nyine wumve ko biri gutera uruntu runtu ko mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari kurizwa cyane n'ibi bintu. Ibaza umugeni iminsi ibiri yaribuka yanyambitse impeta byagenze gutya, bakireba udufoto hari abafoto y'amafoto like iyo situation yikurure uyumve neza uburyo donc akagahinda Claudine umukunzi wiwe agahinda arimo. N'umusore mu bihe byiwe nabonye amakuru yiwe ku mbuga uburyo uyu musore yagiye yigirira icyizere hari ukuntu abantu batinya like wenda akababana n'agakoko gatera sida ariko umuntu agatinya kuvuga no kugira inama abantu ndetse wenda no kuvuga kwa abana nako cyangwa se nganatanga inama avuga ati buriya mwitwaye gutya njyewe wenda byangendekiye gutya. Uyu musore Rose numwe mu banabonye ku mbuga nkoranyambaga bari kugenda bapostinga amavideo yiwe uburyo yagiye agira inama urubyiruko ndetse si urubyiruko gusa yagiye agira abantu inama yo kwifata ndetse agenda agira inama abantu n'agakoko gatera sida uburyo bagakwiriye kwitwara dore ko nawe ngo yabanaga n'agakoko gatera sida. Ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibintu nabonye mu by'ukuri ku mbuga uburyo uyu musore like nawe yabivugaga ati uburyo abantu bitinya ngira ngo yari kumwe n'undi mukobwa witwa Happy ikiganiro nabonye bakoranye kuri televiziyo yimwe hano mu gihugu cy'u Burundi hanyuma avuga uburyo mu by'ukuri abantu babana n'agakoko gatera sida kwigunga donc nabo bagakwiriye kumva ko ari abantu nk'abandi nk'uko nabo bagiye ku kuri televiziyo bakabivuga bakavuga bati bagakuriye kuba mwakwitwara gutya donc ni ibintu mu by'ukuri nabonye imbuga nkoranyambaga mbona abantu bari kugira amarangamutima menshi cyane bitewe n'ukuntu uyu musore like umutima wiwe ukuntu uri pure umutima wiwe ukuntu ari mwiza bitewe n'ibiganiro yagiye atanga kwabana n'agakoko gatera sida cyangwa se kubanduye virus itera sida avuga ati namwe muri abantu nk'abandi nk'uko natwe turiho. Ibintu nk'ibyo ngibyo mu by'ukuri biri gukomeza kugarukaho cyane ariko kandi nk'uko nabikubwiye iyi situation umuryango urimo wo kubura Rose hashize iminsi ibiri yonyine ashyingiranywe nawe ngira ngo wabonye ko atari ibintu by'ibihuha hariho amafoto bifotoye ibintu nk'ibyo ngibyo birarenze imbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza gusuka agahinda cyane ngira ngo nkunyuremo ibitekerezo bimwe biri gukomeza kugarukaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukane hari uwagize ati Hoze Imana ikwakire mu bajya ati ni ukuri umuryango ubuze umuntu ukomeye cyane undi ati hanyuma birababaje cyane undi ati why koko ibi bintu bibaye rest in peace and courage to the widow to handle it big pain under the condolences under the make sincere condolences undi yagize ati no condolences pour sa femme et sa famille ati dianganisha umugore we ndetse na famiye muri rusange undi ati imana imwihanganishe n'ukuri undi ati nakunze ibiganiro Rose yagiye agirana n'itangazamakuru avuga uburyo ababanaga kuko gatera sida batagakwiriye kwigunga bagakwiriye gukora ndetse bagafata imiti neza undi yagize ati rest in peace Rose undi ati imana niyo imenya uko umuntu azitahira ati n'ukuri nihanganishije uwo muryango we undi yagize ati n'ukuri nakunze Rose uburyo yagiye yigirira icyizere ndetse akagenda agira inama ababanaga kuko gatera sida uburyo bagakwiriye kwitwara kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze busigasirwa ati n'ukuri ugiye tugikeneye Imana ikwakire Rose kandi kubabarire aho wakosheje undi ati Imana imwakire mu bwami bwayo yongereye kwihangana uwo mugeni Imana kandi izamushumbusha undi yagize ati condoleances ati nakundi imiryango yihangane cyane
ndati imana iremeshe umuryango ndati condoleance a famille undi ati birababaje kweli undi ati nukuri Rose twagukundaga cyane ati mbega nukuri Burundi bubuze umuntu ukomeye cyane undi yagize ati donc nibitekerezo byinshi cyane ibitekerezo byinshi cyane abantu benshi bari gukomeza gusuka marira bitewe n'uru rupfu rubabaje cyane rwa Rose wari umaranye n'umugeni wiwe iminsi igera muri ibiri akaza kwitaba Imana muri ubwo buryo n'abantu mwe biri gutera abantu agahinda cyane abantu benshi bari gusuka marira ndihanganisha umugore wiwe Claudine nukuri umugabo w'Imana imwakire kandi twizere ko tuzongera guhura nawe mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko ngira ngo abantu bemera Bibiliya bizera ko hazaba igitondo cya kabiri cy'umuzuko abacu twabuze tutifuzaga ko badusiga tukazongera guhura na reka twizere ko rena Rose tuzongera guhura nawe muri iki gitondo cya kabiri cy'umuzuko ndabukunda nitwa Shadu nibutarakaze subscribe ubikore tujye tubana 5 kuri 5 ngaho dukomeze tubane no muzindi nkuru ndabakunda cyane.